ari ku itariki ya cumi na karindwi ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri mu masaha ya mu gitondo cya kare nibwo inkuru y'incamugongo yageze ku banyarwanda n'abakunzi b'umupira w'amaguru muri rusange ko nyakwigendera Patrick mafisango aka Patriote yitabye imana icyo gihe yari mu gihugu cya tanzania ari umukinnyi w'ikipe ya simba sipoti kirabu yari amaze iminsi anahamagawe mu ikipe y'igihugu Rwanda rwanda yumtoza mico mirutini yagombaga kuza gutangira kwitegura kalifikasiyo z'igikombe cy'Africa ndetse no gushaka iti kiyo kujya mu mikino ya nyuma y'igikombe cy'isi ariko mu minsi mike kugira ngo yitaba imana azize imanuka y'imodoka abanyarwanda bose bagwa mu ya yari kapiteni ikipe y'igihugu amavubi by'umwariko afite meme cyangwa se urwibutso abafana ba bapira bamufiteho na ba leon siporo mufiteho bishobotse wenda rwaba rwakurikirana ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa gatandatu kubera ko mu bihumbi bibiri na cumi ku mukino wa nyuma y'igikombe cy'amahoro ikipe ya piya cyi na gana na leon siporo mpafi usanga patrick yatsinze igitekwa umunota wa gatanu w'inyongera bituma ikipe ya ya aperefusi itwaye igikombe cy'amahoro inyuma yacyo yakurikiyeho ni ku bwa diyara urumva ko ni umugabo sinzi navuga ngo yagize igihe kinini mu rwanda kuko uretse igihe yaciye muri kipe ya tarako no mu ikipe ya aperefusi n'ikipe y'igihugu navuga ko ubuzima bwe bwa fotobungabunga ntabwo bwaba burebure nk'uko abantu babitekerezaga ku mugabo wari guhabwa amazina patiliyoti ibindi byose nibyo bakomeze yaruhukire mu mahoro ya nyagasani nuko twije muri arati bisipoti yo kuri uyu wa gatatu arati bisipoti yacu ya nyuma ndetse y'iki cy'umweru ikipe Rwanda amavubi inzozi na ya mibare siyesi romansi nayo yashyizweho akadomo nyuma y'aho bari bategereje ko nibura biciye muri komisiyo

aho ngaho wenda ntiyaza kubaho guhengekereza abandi bati byamaze kurangira ariko fayinari tugana haburaga iminota kugira ngo twinjire muri uyu munsi turimo itangazo rye hanze navuga ko nta ikintu cyaburaga cyari umunsi itangazo rye hanze ariko navuga ko ibyo biri mu itangazo ntabwo byari igitangaza kuri nge bibiri na cumi na kane nibwo byabaye nkaho byari igitangaza ubwo rwanda rwaterwaga mpaga bitewe n'ibyangombwa bya dadibirori cyangwa se tadietekiyamagiti icyo gihe byari ubwa mbere ku buryo abantu benshi amategeko gubihuza byari bigoranye ariko niba ari ikintu gie cyoroshye nino mpaga ynomwaka na makarita y'umuhondo ntabwo kafi kwandikira amakarita uwe wandikira amakarita urugero uh, rigoga niba ufite credit uh, muri banki

ahubwo wakombye kuzirikana iyuko hari ukwezi agombag kwishyura banki utaje ntabwo kafa ari kwandikira amakarita wabonye nibyo yakumenyeshaabikumenyes ariko mu gihe cyo abayeho ikosa musifuzi kandi twtubizi neza teyumuhondo yabonetse ntabwo akombye kubigenderaho nekereza ko ubundi mu kibuga avuga ko iyo mukino ukomeye hari igihe ku kadetayi gato iyo rero mudafunga inguni zose mudafunga detaye n'ubundi musezi wa kwidetaye ntoya ni uko amavubi nyine yahanwe ariko amavubi ari kwitegura n'umukino n'ikipe y'ibiyamamazamu uramenya ari ibishoboka ntabwo waniviramo ariko nyine baguhana nyine navuze ngo ari ibishoboka baguhana kuko mu by'ukuri wa mugana urebye n'imibare n'icyo itubwira ni ukuzarangiza nyine umuhango mu mikino ibiri isigaye amavubi afite na Mozambique ndetse na senegal bita bishyira yaba minisiteri na ferwafa mu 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 ihurizo yo kwibaza ngo ni mu gutegura Mozambique amazambike icyo abanyarwanda kuko mbere yaho mwatubwira ko bene bishoboka ari bene ariko tubonye ko bidashoboka ibonye ko buri mupira turimo ntabwo ari ibyacu niba n'ikarita utabasha kuyandika niba nta muntu ubasha kubikenya aka kantu ntegereje kureba akajaride kangusa yeah. aga negereje mu byukuri intekeza ko mu minsi Olivier olivia yakiri wa waferogaf asabye imbabazi sinz uribuze gusemba imbabazi ko urwego rurenze ur oliviyaarrewy kwigusemba imbabazi kubera uh, uh, ikosa rikorwa nuwo hasi ariko tukarebaukukoikibazo ese niryayitwa kongera kwizera ku ikipe kuye gukina kandi orisef niyo mpamvu agomba kubakomnike ushobora kuvuga muti twirinde igitu utumuka ariko buri gihe macye amavuriro yagize abantu bibuke bati ubundi nicyo twemeza gukora ikintu gukina dufite amakarita so ibyiza rero ni uko haza kubaho uburyo bwo gushyira umucyo nyine muri ni kulesisi hari amakomini ikataho ameze muri kirize nk'iyi ngiyi ariko ntakundi nyine ikiriho ni uko hagomba kuba gukuraho igihu kiriho noneho abantu bakaza gutangira mu mucyo ubundi nacyo mvuga bikaba na byiza no kwiha intego ubundi ko tugiye kujya eh, muri guinea nibo nibukaniza muri ni o ho twintego za Guinea iza te divoire biranze ariko twii za gineya nitukye tujya mu rugendo nitugeramo hagati kujya tugiekugerayo buryo ushobora ngo ugiye kugerayo ubite n'imbaraga uri kwiyumvana ariko abandi bitego bafite imbaraga zijyana zikae mu gihe cyose mugiye kujya mu rugendo ni uko ugomba kubuza ko wuzuza ibintu byose ushobora kuba ufite umuganga ariko uba uratumanaga nta kintu ufite amavubi rero yakuweho igihano nyine kigomba guhanana na mpaga iyo mpaga nyine ngo amanota atatarayo atajya kuri bene mu rwanda basigaye amata rimwe bene niya kabiri mu itsinda muzambike bakanganye amanota ane itandukanye ririmo ibitego bitatu byahawe bene bwisite bituma umwenda uvaho ngayunguku ibyo ni iby'amavubi reka duce ku ikipe ya kiyovusipo kuwa mbere twari twabasezeranyije ko tugomba kuzaganira kuri ikipe ya kiyovusipo kiyovusipo bijya gutangira babonaga ko icyizere ari cyose ndetse bigeranaho umuyobozi w'ikipe ya kiyovusipo limitedi avuga ko ubungubu intego ari ibikombe byombi yaba igikombe cya shampiyona ndetse n'igikombe cy'amahoro ariko muri aya mashusho turi kureba uno umukino w'igikombe cy'amahoro wo kwishyura wa kimwe cya kabiri kirangiza wasize babuze itike bajyana ku mukino wa nyuma umukino wabahuje n'ikipe ya aperi futubo kirebe ibatsinze ibitego bibiri ku gitego kimwe igiteranyo kiriho ibitego bitatu ku bitego bibiri cyovusipo isezererwa icyo uyu munsi ntitugaruka kuri izi rezita ahubwo tugiye kureba ku ikipe ya cyovusipo mu minota mike ishoboka ikipe cyo vuba ushobora kugeza uyu munsi buri muntu wese iyo arebye kuri sikwadi abakinnyi bafite ubunararibonye bafite guhagarara mu kibuga ubona ari abakinnyi mu by'ukuri si n'uyu mwaka wonyine guhera no mu mwaka ushize ubwo ikipe ya peyipfudu bakireba batwaraga igikombe harimo itandukanye ry'inota rimwe umuntu wese yarayirebaga n'uyu munsi akayireba akavuga ko ariyo kipe ifite abakinnyi beza kandi bamaze kumenyerana bo kuba batwara igikombe nyamara ariko kugeza ubu n'igikombe cya shampiyona meyibi umunsi wa makumyabiri n'icyenda niba ushobora kuza gusiga nibura bagejeje ibiganza byabo ku gikombe cya shampiyona sino no umwaka wakongera ukaba banshe kuko ku gikombe cya shampiyona cy'amahoro bamaze gukuraho Uh, ni byo akenshi uh, mu buzima tunyuramo twigira kuhashize kuko biraguye kumenya hazaza icyo abahishe bityo rimwe na rimwe uh, ik, ikosa ejo ukaba utakifuza kongera kurisubiramo ne mpamvu banyarwanda avuga ngo ibuheryaagaragaye nia ish isuka so, yov siporo buira arizi ryish umwaka washize ni ikipe ya nziza ariko tugeze muri sprint final ikipe irinanirwa uyu uh, mwaka nta kosa yakoze muri shampiyona nibyo kuko mbere ko tujya mu gikombe cy'amahoro ubwo banganyaga umukino ubanza kiyovu siporo ikoze umukino wa cumi na rimwe wikurikiranye muri shampiyona iyo umaze kuba imikino cumi n'umwe yikurikiranye muri shampiyona badatsingwa ni ubwa mbere kiyovu siporo ikoze ku mwaka wa na cumi na rimwe bivuze ngo hari ikiza twanabigerutse mu masitatisitike minsi yashyize kiyovu ni nziza kuko raporo ya riyo siporo na ap mu mikino yo kwishyura ariko ya kipe yari nziza yashasaga rekoru

kuri aperefusi birashoboka ko iyi kipe ya kiyovu siporo yatekerezaga mu mitwe yabo dabobo umuyobozi wabo yabivuze ko igikombe cya shampiyona igikombe cy'amahoro biri imbere yabo ariko rimwe na rimwe iyo ikipe imeze gutya ikaza gusitara gato hari igihe biyangiza cyane ikaba yava muri ya modiyo yari irimo ntekereza ko iki cyumweru mbere yo kuba wakira bajya kwa harimo ikintu cyo kubanza kongera gusubiza inyuma kureba mu mpapuro wanditse niba ibyaba ibitarakunze kuri aperefusi kugira ngo bize gusorwa kuko uretse radiyabuye bagiye ikipe ya sanez yabatsinze umukino ubanza wabereye kigali navuga ngo ari kiri gushakisha aikirigushakisha arik ubuoeo kirimo niki ni sprint fina spo igobaua bitewe e nikoosabitkoota atatu yo kuri sane babona ayo manota yatuma ikipe nibura ijya kwakira umukino wa ruiro nibura ibizi ezakoksabwa niukunaya usaamikipe ya ku kugea wa wani ni iki kintu umuntu ashobora kuvuga ngo kugeza umunsi munsi ibura kuba itarabonye tujyijyana ku mukino nyuma y'igikombe cy'amahoro ikaba ikiri no kurwana n'ikipe ya Apr nubwo yo gifite opisiyo yuko yatsinda ikanganya nyamara ariko eperayo irasabwa gutsinda ikanareba ko habona munsi mbere ubundi byose navuga ko ubu bukererwe turimo tutitaye ibyo no kuri apera amakosa yakoze ubukererwe turimo rwose icyo uvuye siporo rero ukora kurimukura kuko umukino wawe ugomba kubereye i muhango ku busa iyo cyovuye siporo itsinda igitego muri uwo mukino ibikora hariya ubu byashoboka ko igikombe cya shampiyona cyewe cyovuye siporo iri gusabwa kujya kwa izi zikanganya kubera ko hari ko harimo diferanse y'amanota atandatu ibuze kuba isabwa kunganya kugira ngo yizere igikombe bivuze ngo ikintu cya mbere gikomeye ubundi キペ、イレモブルョ、イガツンディテゴ、カムチノ、モジョクチノチンブルバブルズ、モミシアシズノノ、ノコムジンゼマジヤダチナ、コファモキティア、カブリズコ、イスコアカネムジンズナラチナ、マチェネミア、ヤシャンピオナ、アリコングウエタジミトゾ、アラガロカ、ニンディアト、アザコンジャモ、モブサティズ、コベラコ、ウンディキヨングセンドムチノ、ノコワチンディテゴ、ネベレジオイテゴチタウネツアキンシオリゴイコアナチン、ネジャワイコン、カムチノマ、ア、モア、モクル ariko nanone ku mukino wa, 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 wa aprfc bakurimo amakosa defensive by'umwariko ku munyezawamo wabo kimenye ive nekereza birasaba uh, ko kimenye garuka muri shampiyona kumui shampiyona ari mwiza akirengagiza imikino ibiri yombi y'igikombe cy'amahoro iyo ni ikipe ya, ya cyovospo iza kugaruka mu kibuga ikina umukino w'umunsi wa makumyabiri umukino bazasuramo ikipe ya sunrise sanirese tuzanagara ukuboko gatandatu by'umwihariko n’ibidukundira ko ni ekipe mu by'ukuri muri iyi minsi iri kwitegura navuga ngo mu buryo budasanzwe bitegura uyu mukino uzabahuza n'ikipe ya kiyovu siporo nibo bagomba kuzayakira umukino ufite icyo usobanuye cyane ku gikombe cya shampiyona by'umwihariko ku ruhande rw'ikipe ya kiyovu siporo ibyo ni ibyo mu mupiramaguru ariko kandi burya habaho gukina hakabaho n'ibingibi

bari kwirigara ntibituje kwiganira ho mupira yara bavugaga nese ubusirigara ntago meze ndasanga bya ibyo ni mu gihe ni mu gihe arashaje irigara na cyane wenda bose nkabagira kuri aka video abantu bari tuje ntakyo bafite umutuzo ni abantu ntakyo bafite ariko umuntu akaza akakurajeste nkiri y'abantu ba baka mino minsi na social media byo nkabo byoroshye none byo byumwe ara cristiano ya turacyari muri rcb sports reka duhindure paje tujye muri volleyball ikipe ya reg volleyball club bigoranye kubona amashusho ariko gusa ntibyabuze kuvuga ku nkuru nziza ku ikipe ya reg volleyball club kuko yaba reg yaba ari ikipe ya ape women volleyball club ubu barabarizwa mu gihugu cya Tunisia reg yamaze gukatisha itike ibajyana mu mikino ya kimwe cya kane c'irangiza nyuma gutsinda ikipe muri iremolise ni ikipe twa yitwa olympike montaingoyave volleyball Club bayitsinze amasete atatu kuri imwe isete ya mbere rega niyo yatwaye iya kabiri iyi keipe irazirayitwara rege kuva aho rero ititwara isete zisigaye ibona icyo itike iyijyana mu mikino ya kimwe cya kane kirangiza. yari yatangiye nabi ariko sikora kaca ku munsi wari gutsindwa n'ikipe muri kote divoye byari bitangiye kuba inkuru ariko ngo byari gahunda yo gukwepa kuko byari inzira yo gukwepa gukwepfa reka badutsinde twe turacana kuko buriya ubundi kugera muri kimwe cya kane ni ko ntabwo ari inkuru ku ikipe yo mu rwanda ahubwo icyo ukora nyuma kimwe cya kane nicyo ukirenga uko gisagara niyo yatanye umwanya wa gatatu wa gatatu uko mbe yakoragaho reka ya kaminuza kameze neza iyo kujya muri kimwe cya kane kugeza ubu nta ntankuri uraboneka ahubwo uyisigaye nibyo wakurebye wanyuze panya reka ture niba muri kimwe cya kane uza gukora diferanse nicyo ndekeza kuko nkaba muri kimwe cya kane nibwo haba hatangiye kuza amakipe nkayo muri cameron ugatangira gutekereza amakipe yo muri magreb ikipe ya apel weman ivoble cleb direct na dufashe ari kurariya mafoto tugere no ku kipe ya apel kuko hariya twari ku ikipe ya reg byose biri hamwe aperi women volleyball club nabo barabarizwa hariya mu gihugu cya tunisiya batangiye nabi nabo batsindwa umukino wa mbere batsindwa nande kizigenza za maleke aho nta kibazo kiba kirimo aho ngaho mu murima cy'inkuru nuko bari kugira bate bari gukoramo inkuru si uko batsinzwe ikipe ya apeli wimenivorebo kerebe nabo batsinze umukino wabo wa mbere bakinaga ku munsi w'ejo nta kuri ari amafoto kugira ngo twinjire mu bagore bakinaga n'ikipe yo muri kamera ihoni yitwa rito wimenivorebo kerebe batsinda amaseti atatu kuri abiri ni umukino wari ugoye iseti ya mbere epiyara yari yatsinzwe itwara kabiri yitsindira ku magana makumyabiri na rimwe niyo yari yatsindiweho iseti ya mbere iseti ya gatatu eipiyari yitsinze makumyabiri na tanu kuri cumi ku mubanu w'umunani iseti ya kane barayibatsinda makumyabiri na rimwe kuri makumyabiri na tanu hanyuma iseti ya nyuma cyangwa se imwe ya kamaramaka iza kurangira ikipe ya eipiyara yegukanye itsinze cumi na tanu kuri cumi na tatu direkiti bitamukuriye kugira ngo duhereze amafoto ya bano bakobwa ikipe ya ape umukino utaha bagomba guhura n'ikipe twa nigeria Customs. aho ngaho gutsinda kameroni nibyo kuko iyo ugiye kureba munsi y'ubutayu bwa sara umuntu akajya kureba muri volleyball, akenshi umuntu ariba cyane na nigeria ubwo ni umuntu arakira aho hafi nuko uzakureba uburyo baza kwitwara ni byo nabwo uriya kimwe cya kane nta gitangaza kirimo igisigaye ni uko iyo umaze kwinjira muri iriya kare ibyo ukoreramo nibyo bikora diferanse ngayo nguko ayo ni amayikipe ahagarariye u rwanda mu mikino nyafurika y’amakipe yitwa neza iwa hariya mu gihugu cya tunisiya mu mukino wa voleboro reka tuve muri tunisiya tugaruke i kigali mu karere ka gasabo tujye muri kigali intanashono pisi maraton irabura iminsi makumyabiri n'ine gusa kugira ngo ibe kuko tariki ya cumi n'imwe nibwo hategerejwe ko kigali international peace Marathon igomba kuzaba umuyobozi w'impuzamashyirahamwe y'imikino ngororamubiri ku mugabane wa africa kakaba maribom hamadisi yamaze kwemeza ko agomba kuzitabira kigali International Peace Marathon uyu ni umwaka ushize yarahari ya ni umugabo nabonye utuye ni isaha yatuye futuboro kuko yatangiye kuyobora iya seyaya bibiri na gatatu ni ukuvuga ngo uyu munsi yijuje uyu mwaka arimo aruzuza imyaka makumyabiri ayobora irishyira hamwe ikindi ni uko nyuma yo kuba wamenya senegare avuye muri ea ef yeze azamuka ubu n'ivi supereza wa efu navuga ko ni ikintu cyiza kuko aba bayobozi nibo mu ibyo twahuze tuvuga mu minsi yashize niba tugiye gushaka amareba ari hejuru akenshi nta gorobingi igorana kuko uyaragufasha kubumvisha kuko akenshi aba yabonye na oruganizasiyo uko iri ndetse ntekereza ko kugira ngo efu igihe icyo ikora ni ukw'imukonsirita so ni byiza icyo ni igice cya mbere cy'abayobozi ntitegereje igihe cya gice gikomeye cyangwa cyo kureba noneho abari buzemo nibande nibande bari buzemo haraba haraba cyandikisha haraba cyandikisha naba ngo fite impungenge abanyarwanda amakuru mfite nuko muri full marathon ibihangange byose niho biri kuko uravise ko haryamye yo igihembero kingara gute note ya 20 note sano miliyoni makumi nuko ngo kukure Yego burahantu dushobora kuzakoramo ni hafi ubwo ni kwa muganga uyitwaye umwaka utahanye ntugiye ikintu ukora buri kwezi wa bibiri na magana atanu ku kwezi undi akubarayo abandi uzajya iyandikije uzajya muri fulmaratonuzanguriramo bombo gusa agenda uzagufana ndetse niba ntuzayakigura bibiri na cumi na gatandatu kwezi nk'uku nguku kwa gatanu nibwo umunyakenya yakoze rekodi tu muri hafu maraton muri fulmaraton mu bagore dutegereje kugeza ubukoko ahazagira undi uyikuraho yitwa elizabeth semono yakoresheje amasaha ya bibiri na mirongo itatu n'umunani n'amasogondo makumyabiri navuga ko habayeo ha, ha. ha, improvement kuva bibiri nagaanu aka kuko uh, bitangira byari uh, marato yambere wayitwaye muganda akoresheje amasaha atatu m n'amasegonda atandatu urebye ibihe byavuyemo o ihafimt i ibihe binini aatu bakina umukinowo kwirukagusa nanone ni ibihe bikiri hejuru cyane anje na reko mpuzamahanga kuberako kugeza unubu eko mpuzamahanga ifitwe numunyakenya marie keitani yakoresheje amasaha abiri minota cumi n'irindwi n'isegonda rimwe muri marato ya randa bibiri na karindwi urumva ko ubaze kuri uyu nguyu harimo ubaze igihe kirimo harimo hafi y'iminota igera kuri makumyabiri ariko ntabwo ngo ni uko ntabwo ibihe intera hindutse ahubwo icyahindutse ni abayitabira urwego bariho bivuze iki ahangaha wenda kuri kino gihe cyabo cya bibiri na cumi na nagatandatu ushobora gusanga wenda nk'icyo gihe wabonye menshi ya miliyoni ebyiri uwahembwaga amafaranga amashyinogeye ariko ubu ubawe menshi ni miliyoni makumyabiri nyine nahita wumva umpamvu ubungubu dushobora kuzava ku masaha abiri n'iminota mirongo itatu n'umunani tukagera ku masaha abiri n'iminota makumyabiri ikindi ikomeje gukorwa ni ukwiyandikisha hafi maratonifurumaraton ndetse na runifopisi aho abantu muri rani foru pisi ku banyarwanda ni uko gusa bizaba ari ubuntu hafi na fulu ku banyarwanda ni amafaranga ibihumbi bitanu by'u rwanda aho biyandikisha baciye kuri webusayiti ya kigali intanashino pisi maraton aba bazigaragaza tariki ya cumi n'imwe ukwezi gutaha ariko wikendi y’iki cyumweru turi kugana ku musozo mu majyepfo rwanda mu karere ka huye haraza gusorezwa imikino ya nyuma y'amashuri yisumbuye ariko mukiciro rusange kicoro rusange nibo baza kuba bakina uh, navuga ko uh, office, na virigo, imumarig, iose, ijogu, ni imikino izabira kuri stade yahuye ndetse no muri do butare ndetse na petisemine viigo fidelis bivuze ikintu ko abavuye mu malige yose y'igihugu bose baraza kuba bateraniye mu karere kahuye hakinwe amafinale ama kuko buri ligue buri, buri, buri itanga amakipe abiri eh, ni ekipe y'abahungu niy'abakobwa noneho izo rig bagahura hagati bagasakirana ntekereza nko muri futuboro nabonye ekosi musambira mu bagabo ndetse na gurupe zikoreye agatizo ni muri kamonyi n'uwundi kosi niwe mwihabwa amahirwe n'ubwo umwaka washize niba ni bukaza atari muri erevu kikaba ari muri orevu hari ikipe yari ivuye kuri cyakirwa ku nkombe baraza barahe bingiye mu modoka baza mu murwa baraza birigaragaza bamaze gutsinda basaba ariko baza bakagira i bagahita bataha icyo cyari ngewe